byagenze neza murabona ko twishimye match ya Rembo nubwo itagenze neza twagombaga gutsinda urebye n'umusifuzi yagiye asifura nabi ariko iyi urebye iyi match twabashije kwitwara neza kandi ngira ngo byashimishije abanyarwanda bose ngiye nkina Oma ni ikiciro cya gatatu nuko abenshi bavuga kuvuga ngo ikiciro cya gatatu cya gatatu ngira ngo turi no ku mwanya wa mbere ndi deuxième arbitre muri championnat bo igihe naje hanga nakoze amasaha 26 mu ndege ngeze hanga twuriye indege kandi tugiraya narindushe kocha nawe yarabizi ubwo twari twanabiganiriyeho yarazi yuko nari namubwiye ko nashobora gukina ndushe cyane nasinye contrat 1+1 nukuvuga ngo biterwa ngewe uko mbishaka nukuvuga ngo ikipe izamutse mu cyiciro cya kabiri nzongera konti cyangwa nishaka nzabireka en fait ifite 1+1 nabonye yuko hari abana urumva bakizamuka bazi umupira kabisa bakinye neza basaviola uramwataka sugira yakinye neza urebye muri rusange bose na ba Emery n'uriya mu defense bose babuba bakinye neza cyane byanshimishije bigaragara yuko icyo saba ntibirangira ngahubwo bakomeze imbaraga kujya bakipe ku mugaburayi kuko ngiye uko mbona babishoboye kuri njyewe ngiye kubafasha nk'umukinnyi umuntu wenda abonye nka contact yo kumujyana iburayi nabimufashamo kugira ngo avugane n'umanager neza kugira ngo aze ni byiza kubona wenda ba Emery bande bose bagiye iburayi byaba bishimishije natwe tukajya mu gikombe cy'Afrika.